Amazina Inshuti Mari Anne Marie, nkaba ndi perezidante wa koperative icyerekezo cy'aborozi Murindi. Uyu munsi turi ku munsi wo kwishima ku nka zacu twakiriwe duhawe n'abaterankunga, akaba ari nayo uyu munsi twaje kwita ku nka yacu izina twahawe n'abaterankunga. Inka tukaba twarayihawe n'umuterankunga witwa Kene, tukaba tumushimira cyane kubwo igikorwa cyiza yakoze. Ubwo rero izina yaduhaye ry'inka, inka yacu ikaba yitwa Fayivu. Tukaba twishimye rero ko uyu munsi w'icyo gikorwa cyiza yadukoreye, turamushimira ibintu nk'ibi bidukomereye igihe tuba turi mu gihe cy'icyunamo, twibuka abacu batambutse bazira Jenoside yakorewe Abatutsi, harimo ababyeyi bacu, harimo ba papa na ba mama, harimo basaza bacu, harimo bakuru bacu. Ibihe nk'ibi rero turishimye, ubwo twaburaga abaturanyi, tukabura inshuti, imiryango, ibihe nk'ibi byarabaga tugaheranwa n'akababaro n'agahinda. Ariko iyo bibaye twibuka abacu, tukagerageza kwiyubaka, tukongera tugahurira hamwe tukaganira ku bikorwa abaterankunga badutera ko batatwibagirwa ibihe nk'ibi ngibi. Turabashimira ko mwatubaye hafi mugaragaza igikorwa cyiza cyo kuduha inka, ko twavutse dusanga n'ababyeyi bacu borora nubwo batakiriho. Turabashimira cyane rero, Imana ibahe umugisha. Tunabashimira Juste atuba hafi mu bihe nk'ibi biba bitugoye, ku manywa agerageza kumenya amakuru yacu na nijoro. Turamubashimira cyane, ni umuntu mwiza uyoborwa n'umwuka w'Imana. N'abandi bakorana, Dani nawe ni umusore witonda uyoborwa n'umwuka w'Imana, na Shantari, ndetse abantu bose bakorana turabashimira kuko baritanga hamwe n'umwuka w'Imana akabashoboza ku manywa bakamenya amakuru yacu mu bintu biba bigoye by'icyunamo, ukwezi kwa kane bakatuba hafi. Turabashimira rero kubw'igikorwa mwaduhaye, turabakumbuye cyane. Ariko turiteguye ko mu kwezi kwa gatandatu tuzaba turi kumwe, turi kubitegura cyane, tunabasengera ngo urugendo ruzabe rwiza, turebe n'amaso ku maso. Turabahobeye, turabaha umugisha, murakoze cyane.